Hello viewers, my name is David. So I welcome you to Zawanda TV. Today we are having a woman of God who is going to be preaching for us. Don't forget to like, comment, subscribe and share. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Munganyi nka Valentine. Ndabakunda cyane murabizi mu nshuti zanjye. Ndabifuriza ko Uwiteka Imana yatura mu mitima yanyu. Hano ni kuri Zawanda TV, turabakunda cyane. Icyo twifuza nuko mwadukurikira, icyo twifuza nuko mwaduha amashare, icyo twifuza nuko mwadurayikinga mugashyiraho like, mukagira ama subscribe, mukagira subscribe, nabyo ni byiza biratunezeza cyane, ni ibintu bitwereka ko mudukurikiye, kuko tubafitiye ibintu byinshi cyane dushaka kuzajya tubagezaho, ibitaramo, imigani, byose bigendanye n'ijambo ry'Imana, ibintu byo kwisanzura ku rubyiruko, tuzajya tubibagezaho byose bigendanye n'ijambo ry'Imana, byose bigendanye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Uwo ari we wese yisanzure hano kuri Zawanda TV, ni karibu, turabakunda cyane. Abifuza kuzajya muduhamagara, muratwandikira inbox, tuzabashyiriraho nimero zacu, nicyo kizatwereka ko mudukunda kandi mudukurikiye. Mwifuza kuzajya muganira natwe, muzatubwira ko mushaka kuganira natwe, tubashyirireho nimero muzajya mutuboneraho, ariko musharinge ibintu byacu. Umwe mubona mubikunze kandi nabyo mubitubwire, kuko burya ngo ngakari ku mutima gasesekara ku munwa, niko umunyarwanda yaciye umugani. Burya ngo ibizajya biba mu mitima yanyu tuzajya tubibwirwa nuko muzajya mugira gute mutubwira. Kandi nanone kuri wa muntu wagira icyo anenga, ku muntu wagira icyo ashaka kutubwira, azatubwire tumuhe nimero adukosore, atunenge cyangwa se atugire inama, ni karibu, turabakunda cyane. Murakoze. Tugiye kubonera hamwe amagambo y'Imana agira icyo atumarira mu buzima bwacu bwa buri munsi, ngewe nawe. Imana yongere iduhane umugisha. Mbere yo kugira ngo tuvuge dusome amagambo y'Imana, reka mbanze nshimire bamwe muri twe. Ndashimira Imana yo mu ijuru ibashije gutuma kuri uyu munsi tubasha kubona akanya ko kuganira kuri aya magambo y'Imana. Ndashimira kandi n'abakozi ba Zawanda TV badahwema kutwereka ko bishimiye ibikorwa byacu bya buri munsi. Ndashimira n'umuyobozi wayo muri rusange, kuko yemeye kudutekerezaho kugira ngo ashinga iki gikorwa. Imana imuhe umugisha. Namwe badukurikiye ndabashimiye cyane kandi ndabakunda. Imana iduhane umugisha. Icyo nifuza kuri uyu munsi ni uko we nanjye hari icyo iri jambo ryatugezaho, hari aho ryadukura rikagira aho ritugeza, kuko muri iyi minsi ya none icyo dukeneye ni ijambo, kuko ijambo ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni ibiryo, ijambo ry'Imana ririmo byose twifuza. Murakoze cyane. Reka tubanze dusenge Imana. Uwiteka Imana nyiringabo gitare gikomeye, uri Imana yahozeho kandi izahoraho, uri Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo, ntawagusimbura. Haba dushonje, uri Imana, duhaze, uri Imana, tunezerewe cyangwa tubabaye, uzahora uri Imana. Ushimwe kuko wemeye ko uyu munsi tuboneka duhumeka umwuka w'abazima. Ngaho umugisha iki gikorwa kiri mu maboko yawe, umugisha ijambo rigiye kuvuga, umugisha abo turi kumwe bose n'abadukurikiye, izina ryo rikomeze guhabwa icyubahiro. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo watubambiwe ku musaraba w'i Nazareti. Amen. Murakoze cyane bantu dukurikiye, bantu mwese mwifuje ko tuganira iri jambo ry'Imana. Ndabanezerewe kuri uyu munsi, nanjye ndanezerewe kuba mbashije kubona akanya ko kuvugana namwe. Tugiye kuganira amagambo y'Imana aboneka hano mu itangiriro, ibice 12, umurongo wa mbere kugeza ku wa kane. Ni amagambo meza cyane, ni amagambo Uwiteka Imana yabwiye Aburahamu ubwo yashakaga kumugira ubwoko bukomeye. Ni amagambo uyu munsi nawe nuba uri buyumve, hari ahagukura, hari n'ahakugeza, hari ibyo watekerezaga ko bitazabaho, ariko nimumara kumva aya magambo
uravuga uti nanjye hari uwiteka yanyibuka nanjye bya bindi natekerezaga ko bitabaho bizabaho Imana ishimwe cyane reka mbere yo kugira ngo tuvuge ibintu byinshi tubanze dusoma aya magambo hanyuma ubundi tuganire ari mu itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere kugeza ku wa kane reka tuyasome twese hamwe mu izina rya Yesu Kristo umwuka adusobanurire umwuka gusobanure nanjye asobanurire reka tuyasome Umutwe w'amagambo haranditse ngo Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha bakwifuriza umugisha kandi nzakuvuma abakuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha Imana ishimwe cyane haleluya twongeye kumva amagambo adusubizamo ibyiringiro Uwiteka Imana ajya kubwira Aburahamu ngo ave mu gihugu cya se na nyina hari ibyo ashakaga kumukorera hari umugisha ashakaga kumufungurira ariko arareba abona ntabwo aramuhera hari ahantu ntabwo aramuhera mu bantu bari kumwe ntabwo aramuhera ku mudugudu yari ariho aramubwira ngo va Uwiteka Imana igiye kutugirira neza iragutegeka ngo va iramubwira ngo va muri kiriya gihugu hanyuma ujye ahangaha irakubwira ngo va jya nzakugirira neza iramubwira ngo va ahantu irakubwira nawe kuri uyu munsi wa none ngo va mu byo urimo va ahantu uri va tandukana n'abantu muri kumwe tandukana n'ingeri zose zitari kumwe nawe hanyuma ugira uvugire nawe ujya kugira ngo umugirire neza nimba nawe hari ibintu wari urimo kuri uyu munsi wa none biri gutuma umugisha wawe Imana itawuguha biri gutuma amasezerano yawe adasohora Uwiteka Imana aravuga ngo kuri uyu munsi vamo vahuri va mu byo wari urimo kera va mu byo wahozemo kera va muri bya bindi bidafite umumaro va muri bya bindi bidafite ihuriro n'iki Imana yakuvuzeho hanyuma ujye gusingira umugisha wawe Imana yaguhaye ujye gusingira ibyiza Uwiteka akwifuriza kuko iri jambo riravuga ngo yaramubwiye ngo va hanyuma usige ugende amagambo atatu tugiye kwiga kuri uyu munsi wa none avuga ngo icya mbere kiravuga ngo va icya kabiri kikavuga ngo jya icya gatatu kikavuga ngo siga ayo magambo atatu niyo Uwiteka akunda gukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi yagiye kuduha imigisha yacu yadusezeranyije yagiye kukubwira ngo njye nzakugira ubwoko bukomeye va jya siga ni ibintu bitatu akunda gukoresha natwe mu buzima bwa buri munsi yabwiye Aburahamu ngo nava aho hantu asige se na nyina asige ibintu byose bidafite umumaro yiyambura ibintu byose bidafite aho bimugeza yiyambura ibintu byose abona bibiri kumukwega bitari gutuma imigisha iboneka hanyuma namara kubyiyambura abisize agende Haleluya Imana iduhane umugisha agende ajye mu gihugu cy'isezerano agende ajye mu gihugu Uwiteka yamuteguriye agende kwinjira mu masezerano ibyo jambo ndigereranyije no mu buzima bwacu bwa buri munsi ravuga ngo va mu bintu byose bigutandukanya n'Uwiteka va mu bantu b'abandi bose bagutandukanya n'Uwiteka va muri bya bindi byose bituma utagera ku ntego bituma utinjira mu mwuka bituma utinjira mu masezerano yawe bituma utinjira kuba umukozi w'Imana bituma utaba umuririmbyi bituma utaba Uwiteka yifuza kuba we bivemo hanyuma nurangiza ugire gute usige gira ibintu usiga kuri uyu munsi wa none gira ibintu wiyambura emera wihangana ubisige kuko hari ibintu byiza ugiye gusingira emera wihangana usige bazira nshuti zawe mwagendanaga kuko hari izindi nshuti ugiye gusingira nziza zizakugeza ku isezerano emera usige bya bindi byose bitagufitiye umumaro kuko hari ibintu byinshi ugiye gusingira bifite umumaro bizatuma ugera ku cyo Uwiteka yaguteguriye hanyuma noneho jya handi
nshaka kuhagarara nimba nkubwiye ngo jya mu nzu y'Imana nshaka ko nza uwiteka avuze ngo jya mu nzu y'Imana nimba uwiteka avuze ngo jya muri korari nimba uwiteka avuze ngo jya hahandi nkwifuza ku musozi ugiye gusenga jya muri cya cyumba ugiye gusenga ndashaka kuvuganirayo nawe jya hariya hose uwire kure ibyo bintu byose ubite hanyuma ugende uze tuvugane nijya nicyo risobanura nicyo uteka yabwiye Abrahamu kugira ngo ajye kumuherayo umugisha uko biri kose iteka mu buzima bwacu bwa buri munsi witeka Imana yagiye kugira icyo akora ku bisubizo byawe yagiye kugwa ku bisubizo byawe hari kondisiyo aguha hari ibintu agutegeka arakubwira ngo va akakubwira ngo siga yarangiza akakubwira ngo jya ibintu bitatu rero iyo umaze kubikora ugasiga ibya kera wabangama warangiza ukava mu bantu batari bakumereye neza batatumaga usenga babandi batatumaga wakira imigisha ugasiga bya bindi byose wari waritwaje bya bindi byinzitwaza wabwiraga Imana ngo ntabwo nasiga ngo ntabwo nareka kwambara umwenda wagenda ukuna ntabwo nareka kwambara mini ngo ntabwo nareka kwambara ipantaro ngo ntabwo nareka amaherena ibyo ni bya bindi uteka kubwira ngo bisige hanyuma noneho ngo jya jya kuri uyu munara jya kuri uyu musozi jya mu nzu y'Imana wenda jya kuba umurokore niho nzagutabarira wenda jya mu baririmbyi niho nzagutabarira wenda jya mu bakozi b'Imana niho nzagutabarira ibyo ni ibintu byose uwiteka dutegeka kugira ngo tujye ku rugero rukwiye kugira ngo tube abakozi b'Imana by'ukuri kugira ngo uwiteka abashe kutwishimira n'ibyo bintu adutegeka Imana iduhane umugisha cyane kuri uyu munsi rero ndashima Imana ko hari benshi bari bwumva iki cyigisho cyacu bari bwumvira ijambo ry'Imana bakagira ibyo bakagira aho bava bakagira ibyo basiga bakagira aho babasha kujya kuri uyu munsi kuko uwiteka Imana aradusaba ngo va usige hanyuma uze usingire ibyiza nagusezeranije iyambure inshuti zidafite umumaro inshuti yanjye iyambure bya bindi byose byagutekaga kugira ngo ubashe gukorera umwami Yesu iyambere intwaro zose zatuma gutabasha guhagarara ku rugero rukwiye Imana ngo ikwishimire hanyuma nurangiza kubisiga ujye numara kujya mu gihugu nakwemereye ujye mu nzu y'Imana ujye muri korari se nimba ari Imana igushaka numara kujya hanyuma Imana igushaka Uwiteka araguha umugisha araguha icyo wifuza cyose Uwiteka aragusohoreza amasezerano kubera ko aya masezerano yawe avuye muri bya bindi nawe wabashije gusiga wasize so na nyoko wasize abavandimwe mwakundaga wasize inshuti mwasekaga warangije byose urabisiga urangije urahaguruka ujya aho Uwiteka gushaka Imana iduhane umugisha murakoze cyane nanjye nifuza ko umuntu uwo ari we wese yasobanukirwa neza ese kuki Imana ishaka ko njya hariya hantu ese kuki Uwiteka ashaka ko mpagarara ahantu kuki adashaka kumera umugisha aho ndi icyo kibazo wakibaza nanjye nakibaza ariko igisubizo kiravuga ngo hariya hantu ntabwo Uwiteka yahaguhera umugisha kuko hari abatatu muwufata hari ibitekerezo byijimye bitatu muwugeraho hari inshuti zigufitiye ishyari zatuma udasingira umugisha wawe hari abandi bantu bakuri mu matwi bakubwira ngo igumira aha ngo iki ariko Uwiteka ka gasozi ashaka kugutekamo niko kari butume ubasha guhagarara ukamwumvira mukaganira ukamwumvira akakubwira icyo agushakaho ukamwumvira akakubwira ikiza kwifuriza ukamwumvira akakubwira amasezerano yawe ya buri munsi akakuyobora mu masezerano akakwigisha gutegereza akakwigisha kwihangana akakwigisha kuyabanamo n'abantu kandi unayategereje Imana iduhane umugisha murakoze cyane rero ntago njya nkunda gusoza ijambo ry'Imana ntaririmbye nkunda kuririmba ariko ikintu cyose wakora gendera mu nzira Uwiteka gushakamo gendera mu mategeko Uwiteka gushyiramo va Uwiteka adashaka kuba siga ibyo Uwiteka adashaka ko ubamo ugendana nabyo bisige hanyuma uze ujye mu gihugu Uwiteka Imana ashaka kugusohorezamo amasezerano yawe hanyuma uze ahantu ugomba guhagarara ukabasha kumvikana n'ijwi ry'Imana ahantu ugomba guhagarara byose wabisize ukabasha kuyibwira ikakumva Imana iduhane umugisha reka ndirimba akaririmbo kavuga ngo ubugombe bwawe Mana ubugombe bwawe urakomeye ubikora
nkuko ushaka kuko byose biva mu bugombe bwawe ubikora mama ubikora nkuko ushaka kuko byose biva mu bugombe bwawe haleluya ndagira ngo mbabwire ngo ndirimbira avuga ngo ubushake bw'Imana urakomeye ubushake bw'Imana nibwo butuyobora ntabwo ibyo byose navuze imbere aha wabishyiramo imbaraga utari kumwe n'ubushake bw'Imana ntabwo wagira ibyo usiga utafite ubushake bw'Imana bugukomeje ntabwo wagira huva udafite ubushake bw'Imana bukuyoboye ntabwo wagira hujya udafite ubushake bw'Imana bukuyoboye nta nubwo Imana yazaguha umugisha itakuyoboye ubushobozi bwayo butakuyoboye imbaraga zayo zitakuyoboye niyo mpamvu ngo ibikora uko ushaka kuko byose biba mu bushobozi bwayo biba mu bugombe bwayo uma mu gushaka kwayo ikintu twasorezaho rero kuri uyu munsi wa none bwira Uwiteka Imana ngo ubushobozi bwawe bumbonekeho wowe turi kumwe kuri uyu munsi wowe turi kuganira ijambo ry'Imana ndakwinginze ndagusaba ngo ushyire imbere Imana ushyire ubushobozi bw'Imana imbere kugira ngo ibashe kugufasha muri ubu buzima bwacu bwa buri munsi buzima bw'iki gihe ntabwo bworoshye udafite Imana imbere nta kintu wabasha kugeraho udafite Imana imbere ntaho wazabasha kwigeza ndakurarikira nanjye nirarikira gushyira imbere ubushobozi bw'Imana gushyira imbere Imana muri wowe gushyira imbere Imana mu bikorwa byawe bya buri munsi niba ugiye mu kazi kawe ka buri munsi uvuga uti Imana unjye imbere niba ugiye mu gusenga Imana ubushobozi bwawe buboneke niba ugiye akazi kose ukora ka buri munsi uyibwire ngo Imana ngo ubushobozi bwawe buboneke kuri uyu munsi wa none kuko nibwo ufite imbaraga nibwo ubasha kunyobora nibwo ubasha kukuyobora hatabaye ubushobozi bw'Imana nta kintu na kimwe twakwigezaho ngiye gusengana n'abantu bari muri ubu buryo umuntu wese ufite ikintu cyamugoye umuntu wese wananiwe kuva mu bintu bya kera wananiwe kuva mu bintu bidahesha Imana icyubahiro umuntu wese wananiwe gusiga ibidafite umumaro umuntu wese wananiwe kumvira ijwi ry'Imana wo munazamura akaboko dusengane ndongera nkahamagarira undi muntu nawe urushye ukomerewe ufite ibibazo n'intambara uvuga ngo amasezerano yanjye se ngo azagerwaho uvuga ngo se Mana ngo warantaye uvuga ngo se Mana ngo nkore iki nanjye kugira ngo unyishimire uri gushaka Imana mu buryo bugoye ubona urushye cyane ubona ahantu atazahava aho wabuze icyizere wabuze umushyigikira ngo amubwire ati komera bizagenda gutyo wabuze umuba hafi wabuze umuntu wamubwira ijambo ry'ihumure uwo nawe tugiye gusengana muri aka kanya ndamuhumurije nazamuye ikiganza dusengane reka dusenge Imana tuyinginge ndagushimiye mwami mutware ngushimiye kuri Imana yumva kandi ivuga ni wowe ushoboye byose ni wowe wadushyize kuri iyi si ni wowe mwami uzi imibereho yacu ya buri munsi ndakwereka uyu muntu wese wavuga ati ntabwo nabasha gusiga ibi ngo ntabwo nabasha kujya ahangaha ntabwo nabasha guhagarara ahangaha umuntu wese ufite ishidikanya mu mutima we umuntu wese ufite ibyo ari gushidikanya nkakwereka n'uyu muntu uvuga uti ngewe se amasezerano yanjye azagerwaho gute ngewe se mbigenze gute kugira ngo amasezerano yanjye agerweho ndamukweretse ufite ishidikanya nawe mu mutima ku masezerano ufite kwizera guke ndamukweretse kugira ngo aka kanya mwami mwaturireho kwizera gukomeye uyu munsi umuhuze n'inshuti zimuhumuriza uyu munsi umuhurize n'abashaka gutuma amasezerano asohora uyu munsi umuhuze n'inshuti z'umumaro uyu munsi umuhuze na ba bandi bari bumubwiye ngo komera humura bizagenda neza umuhuze na za nshuti ziri butume yera kwitera icyizere ahubwo agakomera akagukurikira Yesu uyu munsi umukomeze uyu munsi umwe gufata icyemezo uyu munsi umwe kugukurikira kandi uyu munsi umwe kugira ngo ubushake bwawe buyobore ibitekerezo bye ubushake bwawe buyobore ubuzima bwe bwa buri munsi mwami Yesu ndamukweretse aba bantu bose impande zose ndabakweretse ndetse n'abadukurikiye ndabakweretse nubaho umugisha nubagurira imbago nubereke mwami inzira nyakuri nubahumurize nube mu byabo nubahihirwe nubaho amahirwe ya kabiri nyakubahwa Imana reka kugukorera mwami bibe ku muntu uwo ari wese uri bwumvira ijambo rijye aho rimukura rigire naho rimujyana reka rihindure ubwoko bwa mwami Yesu reka gikore ku mitima y'abantu reka mwami rigire icyo
icyo rikora turagushimiye kuko ubikoze ineza yawe n'urukundo bikomeze kugaragara umwuka wera akomeze kubana natwe kandi atwigishe kandi atugenderere atuyobore inzira y'ukuri kandi ubushake bwa ribwo buboneka mu izina rya Yesu Kristo watubambiye ku musaraba amen murakoze cyane imana iduhana umugisha kandi ndabakunda Uwiteka akomeza bishimire